wakora video ukoresheje PowerPoint, ukurikize igice gikurikiyeho aho tugiye kureba dukoresheje screen record. Dukoresheje screen record, turajya kuri kuri turafungura PowerPoint nk'ibisanzwe. PowerPoint irafungutse, tujye kuri insert. Nitumara kugera kuri insert, turahita tutambika hirya, turabona ahantu handitse screen recording, dukirikeho. PowerPoint yanjye nkagira ibindi bintu nongeramo nkayigisha, nshobora kuzamura note cyangwa ikindi kintu, ushobora gusacinga icyo ni gusacinga, hano cyose kiraza kugaragara. Reka nze nko kuri desktop ndebemo, ngiye kurebamo isomo rimwe. Ndebe hano kuri introduction to HTML. Ubu nshobora kuba nasobanurira isomo ngiye kureba, kandi ni muri PDF, nkayisobanura nkagenda nsobanura bisanzwe what is HTML, nkasobanura essence of the HTML programming is tags and tags is a keyword, ngakomeza nkagenda nongeramo ibintu byinshi bitandukanye gake gake, structure of web page, ngakomeza. Nshobora kongeramo na nshobora no kureberamo filime, kuko ushobora nkuko wifuza gushyiramo filime ariko utazi kuyeditinga, ariko iyo filime uraza kuyikoresha kugira ngo usobanurira uwo wigisha aze kuza kubyumva. Nshobora guhita ndeba filime igakomeza igasikurininga. Nshobora guhita nshyiraho image zemo nk'uko bishaka, byose birarangiye. Bimaze kurangira, icyo urakora ni iki? Urahita ujya ukubona ko twari dufite ya PowerPoint yacu nayo dushatse iyo twaba turetse, kuko niyo dushaka kwensatingamo ntabwo turayifunga, ahubwo turahita tuzamura aka kantu turagakoza hejuru. Njye ukoza hejuru kano gakaso nshyize hejuru kiriseri yahita imanura ka kantu kari kuri kodinga, ngahagarike. Nimara guhagarika nze hano kuri aka kantu k'ubururu nako gakandeho. Nimara kugakandaho birahita bitangira byadufasha, kandi byaba byiza tuyikoresheje kuko birafasha mu kwigisha, mu gushyira, mu gutegura ibintu dushobora gushyira kuri YouTube, mu bintu dushobora guhereza umuntu turi kumusobanurira, umuntu dushaka gukocinga, dushaka kugira ibyo tumusobanurira tukabimwoherereza abibona, niba ari ibyo dushaka gusobanura tukabimusobanurira abibona tukabimwoherereza. Biba byiza rero kumenya ubu buryo, kandi buba bworoshye kuko ntibagusaba kweditinga, kumonta, kubaza gukora amafilime. Hano nta kumonta bikenewe. Icya mbere ni uko umenya PowerPoint, kandi PowerPoint twese tuba tuyizi ahanini kuko niyo tumenyereye, ni soft tumenyereye mu kwandika muri presentation zacu. Ni byiza rero ko tuyikoresha muri ubu buryo, cyane ko ari uburyo bushobora kudufasha muri online teaching mu buryo bworoshye. N'umwana wamwoherereza isomo yarasibye, ariko wifuza ko wamufasha isomo wari uguprojeta, rya somo waprojetaga ryose warikodinga, nyuma yo kurikodinga bigende neza. Ntekereza ko twabibonye. Noneho ubungubu twarekeraho. Biba ari byiza ko rya somo nk'uko tubyumvise twabitanga rigafasha uwo twarigeneye, kandi natwe tukabika ibyo twigishije kugira ngo niba hari n'amakosa twakoze tumenye ese twakoze amakosa angana he, ese ni twa dushobora kontrolinga,
ese ni ibihe bibazo abana babajije uwo munsi, ese ibyo babajije narabisobanukiwe, ese ni ibiki bambajije, ese ni ibiki narikodinze. Biba byiza rero ko tubikurikirana. Murakoze.